igihugu cyaba gifite inyungu kuri ADEPR. Yego. Sibyo? Hari ibikorwa runaka bigomba gukorwa by'igihugu ariko bivuye kufatanya na ADEPR. Uriya mugabo atazi. Ubundi tujye tujya mu mwuga mu mwuka nibyo. Ariko nitugera no mwisi. Yego. Twicare turebe. Turebe igishushanyo mbonera cy'ahantu tugeze ubundi ibintu byitwaye gute bimeze bite. Rero mwikwishima abantu bitera hejuru. Uramunga ashobora kuba nashonje ashaka gutangira agacano kugira ngo abantu bamurebe nyine agire viewership. Ariko uyu kuri kwima. Impamvu Yesu yaje asa n'ubangamira inyungu z'abanyamadini. Arazibangamira karava barangana barajya mu baraguruka. Yakize umuntu ati wowe wishe isabato. Ati ninge mwami isabato ati kirigereranyije wowe uri Imana. Ukuri kubangamira inyungu z'idini. Yego. Guhera kwitangira kugera ku iherezo. Niyumva abanyamadini cyangwa abashumbya amadini hari ukuri batatubwira. Yego. Nk'ubu bahagarika zigira inshuti tugere muri 94. Uyu mugabo avuga ngo azakuzana mu mwere w'umwuka wera. 94 hari abantu baraba Kristo banasenga urumva banywera ku gakombe kamwe bimwe byigaburo byera abantu bapfuye ariko baragambaniranye baranicana. Niyo leta ivuze ngo mubakubiterera bakubita. Yego. Leta avuga ngo mubagire gutya reka bagira gutya. Bivuze ngo nta kuri kuri mu bintu bita abanyamadini. Yego. Ariko hari nk'abantu nzi bagiye barokora bacika cumu batanasenga. Yego. Batari no mu madini. Ugasanga umuntu ufite urukundo rwe akarokora umuntu batagira n'icyo bapfana badanahuje n'ubwoko atazavuga ati mwana ndakwibutse ndaguhisha uzangirire neza no barahari twagiye tuntu yamwe turi abanyarwanda turi mu Rwanda. Niyo mpamvu mbabwira ngo iyo bavuga ngo muri ADEPR amacakubiri cyangwa n'ahandi nabyemera kuri kw'Imana. Impamvu Yesu yaje asa n'ubangamira inyungu z'abanyamadini. Arazibangamira karava barangana barajya mu baraguruka. Yakize umuntu ati wowe wishe isabato ati ninge mwami isabato ati kirigereranyije wowe uri Imana. Ukuri kubangamira inyungu z'idini. Yego. Guhera kwitangira kugera ku iherezo. Niyumva abanyamadini cyangwa abashumbya amadini hari ukuri batatubwira. Yego. Nk'ubu bahagarika zigira inshuti byarajya kwicara mu gihugu hari amadini. Sibyo? Hari amadini banasenga banoza umwuka wera banahanura. Niho abameshaki bari bahari. Yego. Rero ntago dukwiriye gupfa ibi bintu by'amadini ngo tugire inzangano zimeze gutya mu bantu. Ahubwo dukwiye gusenyera umugozi umwe. Amadini nubwo mutubeshya ngo mwigisha abantu agakiza namwe nta mana muzi muzi Imana. Ntimwagirana amashyari, ntimwarwana, ntimwatongana. Kuri sonya wa Filipi rimwe ibice bibiri. Umurongo wa mbere igice cya mbere umurongo kandi bakunze ibijambo ry'Imana turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana nabane namwe aho muherereye abari hanze y'u Rwanda abari mu gihugu cy'u Rwanda mwese diaspora muri rusange turabasuhuza tugira duti ubwiza bw'Imana ukomeze kubana namwe. Hanyuma nk'uko mubibona uyu munsi twongeye kuza gusura umukozi w'Imana kugira ngo tubane nawe tuganire ku by'uru rugendo atubwire amakuru amaranye iminsi. Mu bihe byashize twagiranye ikiganiro cyiza cyubaka abantu ndetse abandi barampamagara barambwira ngo uyu muntu ni umukozi w'Imana. Niyo mpamvu rero twongeye kugaruka kugira ngo tuganire nawe. Hanyuma waba dukurikiye ari ubwa mbere cyangwa se usanzwe dukurikira ndagira ngo nkwibutse ko ugomba gukora subscribe ndetse kandi ugasharinga unyarukire no kuri channel yitwa Yesu ni byose TV. Niyo uyu mukozi w'Imana turi kumwe ukoreho subscribe share ndetse na comment. Ndabimuvugiye ariko nzi ko nta mategeko abihana. Mukozi w'Imana uraho neza? Muraho muraho. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Amakuru y'iminsi. Makuru ni meza ndashima Imana. Yego. Twari duherukana mu cyumweru cyatambutse. Yego. None twongeye guhura tutishwe n'ibyaha. Kuri Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Ntawavuye mu mubiri, ntawagize ibyago. Yego. Turacyari amahoro. Imana ishimwe cyane. Yego. Hanyuma reka ngusabe ku
kugira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu usenge Imana. Yego. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu, urumutabazi kandi urumurengezi, urumukozi w'umuhanga. Uri byirimo by'abakwizera bose uko babameze aho baba bari kure no hafi. Abo bose ni byiringiro byawe kuko bakwemeye nako bapfira nk'umwami ku musaraba. Tugiye kuganira amagambo yubaka ubwoko bwawe bakabantu bawe. Umanuke umwuka wera duha ubwenge kandi ubane natwe. Cyo koza nkubera icyo bivugire kuko uri umutabazi nawe wenyine dukorera nawe twamaze ubwami bwawe. Urakoze ku byo mushikane kubikoze ni mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane. Urakoze Imana. Abantu bashobora kwibaza ngo ninde turi kumwe, ndagira ngo ubibwire. Yego. Murakoze. Kumwe na Mutabazi Samuel. Yego. Musore ntweka gugunda kijwe Imana duhana umugisha. Amen. Amen. Urakoze cyane Mutabazi Samuel. Imana y'amahoro ihabwe icyubahiro. Amen. Hanyuma ntabwo dutinda. Uyu munsi turagirana ikiganiro kitari gito cyane ariko kitari kirekire bitewe nuko akazi kawe katakwemerera kubona umwanya uhagije. Umukozi w'Imana, uyu munsi turi kubona umugabo uretse ko abenshi bavuga ko ari umusore ariko ni umugabo, ariko aracyari mutoya, aracyari urubyiruko, ari gutambagira avuga ko Imana yamubwiye ko agomba kuba umuyobozi w'itorero ADPR agasimbura nyakubahwa Izayi. Sinzi niba izo video warazibonye no kuri Imana irahari TV zarahaciye, ariko nkaba nkwemera nk'umwe mu bakozi b'Imana bashobora kuba batariyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Nkaba nkwemera nk'umwe mu basore bagerageza gukiranuka. Uyu munsi naje kugira ngo tuganire kuri icyo kintu. Yego. Eske izo video warazibonye? Yego, nayibonye kuri TV yawe, mnyibona kuri Imana Iyobokamana TV. Yego. Nabandi nagiye nzibona. Mbona umuhungu n'umugabo useka wishimye w'ibiri yombi, ndavuga aha ntawamenye iby'inzira biragoye. Aho cyo ntaramenya cyo niba asengera muri ADPR sindabimenye. Avuga ko asengera muri ADPR yaje aturutse icyangugu ngo yamaze kwimuka. Yego. Avuga ko yaje kwegera ibiro byiwe bizaba biri muri Hotel Dove. Yego. Avuga ko yimutse akaba yamaze no kuhegera kugira ngo atangire aganire n'abari bafite ibitabo cyangwa se inshingano, yego, abamenyesha ko ari we Imana yohereje. Yamaze rero kugera ino avuga ko aturutse muri ADPR y'icyangugu. Icyo rero nenda kukubaza, yego, ubushize twagiranye ikiganiro uri kuvuga amahire ku Imana yaguhaye, uvuga by'ukuri itorero ryacu rigeze kure, hari ibintu bitameze neza, yego, ariko nanone hari ibindi byiza, yego, cyane ko bagiye kwimeka abategarugori nabo bakaza mu murimo w'Imana bakaba bashumba suko batari barimo, ariko bagiye kuba bashumba, yego. Aho rya jambo wavuze ati nyaboneka umurimo w'Imana ntumeze neza, aho si ryo ryaba ritumye Imana ihise ihagurutsa uriya mukozi w'Imana Daniel uhamya ko ari Imana imwohereje? Urakoze cyane. Ubundi hari bigeze kuri ibingaho bikorera ko Imana yohereje umuntu. Icyambere azana n'ibimenyetso ari Imana imutumye. Katujye Beteli gatoya, usomye bireba barahazi ni mu bami. Umwami umwe yararaguje, yaraterekera, yubaka n'ingirwamana n'ibicaniro bya Bayali. Imana ituma umuhanuzi Beteli ugende, ntabone ko umwami uwo ari we neza, ugende ubu ari gutamba ibitambo, ikimenyetso ndi buguhe aricyo uri bukora. Ariko mbwira ati nturyeyo, ntuzananyweyo, ahubwo numara gukora icyo uzakora uzahita uhindukira utahe. Imana idufasha. Amen. Aragenda asanga ko umwami arimo aratamba ibitambo, ambwira ngo ibyo bintu ukora n'ibizira ngo amutunga inkota ngo akaboko karanyunyuka, ngo n'igicano gisadukamo ka kabiri ivurira seseka, ngo barambwira ati uwo mwami ngo nyiga umuntu w'Imana ngo niyongere amusengere, aramusengera akaboko karagaruka, avuga ubutumwa yari akwiye kuvuga aho ngaho birarangira, arangije aritahira. Ariko ngo agenda mu nzira
ahura n'umuhanuzi w'umusaza. Yego. Atumva uko imbwiye. Ati nandi umugenzi mugenzi wawe ngwino tujye kurya niko Imana ivuze. Baragenda aramufungurira ngo bataramara kurya. Wa musaza ati kubera ko utumva ijwi ry'Imana no gupfura pfa ntuzagera mu nzira. Umuhanuzi aramusezerera aragenda intare murira mu nzira. Uriya mugabo wavuye Cyangugu akaza. Yego. Ngo aje kuba umukuru wa ADEPR. Ubundi ujye ureba tujye tuve mu by'umwuka tujye mu isi. Kugira ngo ugere ku rwego rwo kuba umukuru wa ADEPR. Hari runaka amashuri ubufite. Yego. Hari capacité intellectuelle runaka ubufite. Uko namubonye rero nge nawe nagara umuntu uri gukina comedy. Yego. Pe kubera ko avuye muri ADEPR nibyo. Ese afite amashuri. Ese yarafite mwanya ki muri ADEPR. Uri Imana ntago igikora kusye guterera umuntu ngizane mu bantu ngo wowe. No ahubwo ireba mu bantu ifite cyangwa mu bantu baraho igakuramo inyangamugayo akaba ariyo yakwimika. Yego. Bivuze rero ntago kuba Imana yamutumye simbihakana na shitani yamwongorera akaza yiruka ariko kuba umuyobozi wa ADEPR. Bisaba urundi rwego rundi ushobora kuba uriho ntago bisaba kuza uko nguko gusa wuje ubyamazo bivuga ngo niko Imana yakubwiye. Oya biratandukanye. Bivuze ngo akurikiranjwe rya mubwiye neza. Iryari ryo ariko hari abantu bakomeje kumubaza no mu kiganiro twagiranye ya namusomeye message cyangwa se comment bazageze ijya ku kiganiro cye. Yego. Anahamya ko hari abantu bamuhamagara bakamubwira ko iryo yerekwa barifite. Akavuga ati rero sinavangiwe. Yego. Cyane ko nabandi bampamagara bakambwira ko iyerekwa barifite. No muri comment harabagiye bazandika. Ese ndibaza aho ntabwo mwaba muri gukerensa intumwa y'Imana cyane ko yasomye muri kuro akavuga ngo kuro mwahereye kera mwumva niwe ngewe Daniel je gucungura umurimo w'Imana abashumba bose mwirukanwe nimuze dukora amasengesho y'iminsi ibiri kugira ngo Imana iduhe twongere duhembuke kuko tugiye kongera gusubizwa inkoni z'ubushumba twanyazwe. Aho ntimwaba muri gukerensa intumwa y'Imana. Ntabwo ari gukerensa intumwa y'Imana. Igihe turimo n'imyaka turimo. Yego. Wari mu byo bintu byarashokaga muri za 2008 hafi aho. Ariko ubu turi muri 2024. Yego. Hari amabwiriza mushyashya ya RGB yavuguruwe. Uri umugabo wize teoloji imyaka ingahe? Avuga ko afite lisanse. Yego. Muri teoloji. Bambe masters avuga afite masters muri teoloji akavuga ko afite diplome ya secondaire amashuri atandatu akaba afite diplome akagira na masters yarangiza akavuga ko yagiye asoma n'ibindi bitabo bidasanzwe kandi akavuga ko hari umudugudu hari itorero yarahagarariye mu byukuri akaba yasizeho umusigira. None se ubwo urumva ADEPR itagushishana ahubwo Imana ijya kwimika umwami. Igira procedure inyuramo. Ahubwo yataye umurimo uriya mugabo mumurebe neza. Aho umurimo yakoraga cyangwa ngo yawusigende. Umuntu yashyizeho yabonaga ari cyo kuza Kigali koko. Gusa ikintu kimwe cyo iyi mihanda ibaho ibintu bitandukanye. Hari uza ashaka kumenyekana. Hari uza ashaka kugira ngo bamumenye. Hari uza ashaka kugira ngo hagira ibindi bibaho nk'urugero naguha. Hari abantu tubona b'abapasiteri bivanga mu bintu bya politiki kugira ngo turebe babone ko bagira umwanya babona mu nteko. Sinshaka kubavuga muzagira mu bavuga bajya mu bintu bandika amaretire hamwe namwe ariko reka mbabwire Imana si umuswa. Yego. Niba igihe kigeze sibyo. Yego. Ikuzamura dondi dondi. Wagize se Dawidi yahise umwami ako kanya. Yaraje ajya gucurangira Sawuli, Sawuli aramuhiga, araza yica Goliyati, nuko yagiye umenyekanisha. Rero hari ibikorwa Imana ikora bakakumenya, bakakwiyumvamo, kuko ntituza amanyanga. Ninde se umuntu usibye kuvuga ngo ni abantu babirota, ashobora kuza. Niyo diplome yacurishije muri Congo. Akayipresentana ejo bundi akubona agiye mageragere. Ibintu by'Imana muri ni ukwitonda. Kugeza ibwira Mose ati njye nduwo ndiwe. Yego. Atubwire Farawo ngo ndi ndiho. Mvuze ngo ibintu by'Imana kuko mwabonye ko muri mu buntu bwa Kristo. Buri wese abizana uko ashaka. Ubitambika, ubicurika, ubihagarika, buri wese abikora uko abishaka. Ariko ntibyari bikwiriye. Uriya muntu uri kuri shomeze ngo Imana niyo yamwohereje ngo asimburizaye. Buriya yakwikurura ibibazo.
uziko umunsi Sauli yimikwa yego akabo yego abisiraheli barishimye yego barabyina mm-hmm. bati Imana ishimwe tubonye umwami yego ariko batazi ejo hazaza ho umwami yego ibyago namakuba zabazanira kuko ndabyuka mu 18 Imana ibwira Samweli ngo mwihorere singe banze wowe banze ahabwo ninge banze rero hari giye umuntu yikurura ibintu ataze tuvuge we na nurugero hari igihe igihugu cyaba gifite inyungu kuri ADPR yego sibyo hari ibikorwa runaka bigomba gukorwa by'igihugu ariko bivuye kufatanya na ADPR uriya mugabo atazi ubundi tujye tujya mu mwuga mu mwuka nibyo ariko nitugera no mwisi yego twicare turebe turebe igishushanyo mbonera cyahantu tugeze ubundi ibintu byitwaye gute bimeze bite rero mwikwishima abantu bitera hejuru uriya mwuga ashobora kuba nashonje ashaka gutangira gacano kugira ngo abantu bamurebe nyina gire viewership ariko uyu munsi aravuga akavuga shiza manga akavuga ko Imana yamuzanye ari igomba kumwicaza ku ntebe y'ubufumba kandi akavuga ko umuyobozi uriho wa ADP nyakubahwa Isaie ko yakoze neza mu gihe cye akanavuga ko ibyo atashoboye gukosora yego ari uzabikosora cyane cyane gufata abanyamuhamagara yego gufata abahanzi yavuzemo nka Theo bose babireba avugamo Pastor Claude Claude uyu Claude Claude hose yigeza ati buri ha Claude baramurangara yigeza aho mwadepr se ati nzamugarura niko bavuga nanamuhamagaye mu kiganiro wazamugarura ati nzamuzana mushyire ku murongo ati ra ni ntama yazimiye yego atabagore nzagira 50% ku ijana atabagore bazimikwa ni bake ngewe nzagira nimba mfite abapasiteri igihumbi atabagore azaba ari 500 ati kandi kindi uzabanyungirije ni umugore ati ngewe nzashyiraho unyungirije w'umugore ati mbese umurimo w'Imana ndaje kugira ngo abantu ku cyumweru bongere bahanure none se ati kandi ati yena ndi kwakuvuga kugira ngo ntabyibagirwa ati kandi kwimika umupasiteri kugira ngo wimikwe kuba umupasiteri cyangwa revera pasiteri no kuvuga ngo wazagarura revera pasiteri pasiteri mwarimo abarimo basubiza imidugudu ashireho n'abapasiteri uko bareberera nkuko byaremeza ati ni cyacumi kirege kiribwa n'umupasiteri baramunyaze Imana irababaye rero ngewe nzanye impinduka kugira ngo abantu bareke kudushiraho ati cyane ko abantu barangiye muri ADP bajya gushinga ubudini ati ngewe ndaje kugira ngo bwa budini buhagarare noneho abantu bagaruke muri ADP noneho ADP yongere itwaze andi madini idarapo ry'umwuka wera ati rero niyo mpinduka inzanye ati suka bakoze mbere yanjye bakoze nabi ati kandi ngiye kuriyobora imyaka 40 ati mu myaka 40 rero umwuka uzagandagaza abantu bongere bahanure ati kandi nta n'ikibazo nzabafitanye n'ubuyobozi umurimo w'Imana uzabuhagaze neza po ya mbere inyereka ko atari byo yego yahagurukiye kuri Theo bose babireba ahagukira kuba pasiteri bahagaze yego bazira ko badafite amashuri ahagije azajya mu na GB yongera kure byemezo bya leta ko umuntu udafite amashuri runaka akwiye kuba umushumba icyo kintu nagerageje kukimubaza arambwira ati ngewe Imana yampamagaye yamaze kugerayo ati tuvugana kiganiro twakoranye yavugaga ko afite gahunda yo kujya kubonana n'umuvugizi wa ADP ko bahanye gahunda ko bari buze guhurira kuri Dove ati rero no ahantu hose Imana yamaze kugera yo yarababwiye barabizi ati nta namana nizahari ibintu biroroshye muhumure atahubwo nuko umwuka wera ugiye kongera guhabwa intebe ati ubundi karagahe Imana yemeye ko gacaho uriya mugabo mwitondera ahubwo yego niba muzi ubwenge uriya mugabo mwitondere uriya mugabo mwitondere ashobora kuza yigira mwiza gutyo avuga ngo zakosora ibi ariko atari yo mpamvu yego ubundi Imana ikintu kiraje nshinga na ADPR cyangwa n'imitima y'abantu kwihana ibyaha
Yes, Claude no amukozi w'Imana namutelefonye arangije aramubaza ati se ikibazo ubundi kibazo si ukuyobora umurimo w'Imana. Yego. Ahubwo ikibazo uje kuyobora mu gihe cy'Imana. Ikindi Imana ifitanye ikibazo se na ADPR. None arangije aramusubiza aramubwira ati Imana yo ikunda ADPR irabona ko abantu bari kuyishiraho. Ati nzanye nkanje nk'umunyamwuka. Ati nzanye nkanje nk'umunyamwuka kugira ngo ADPR nyiganga. Aho ni umunyabijomba mubi. Imana ntikunda ADPR gusa. Buri muntu wese Imana yemera ko agera kuri isi iramukunda. Yego. Ijambo ramubwira ngo Imana ikunda abantu. Ikunda n'abanyabyaha. Ariko yanga icyaha n'igisa nacyo. Yego. Rero mwitonde. Akarimi keza ntago ariko kagaragaza ko umuntu aje gushyira iby'Imana yavuze mu bikorwa. Twize idini kuruta uko twakwiga Kristo. Yego. Imana izabanza ikora ikintu cyo kurupama abantu amadini. Ahubwo abantu bamenye Kristo. Yego. Kuko niba avuga ngo nje gushyira ADPR ku murongo, uvuga ngo nta nubwo agamije umurimo w'Imana. Ikimuzanye na ADPR, ikimuzanye sa umurimo w'Imana. Si ubutumwa bwiza. Mbo yenda kubera ko utabonye umwanya wo gukurikira izo video. Ndajya nyuzamura nkubwire duke nibuka sibyo waravuga ngo umugeni wa Kristo agomba kumweza akamutunganya afatikanyije n'umwuka wera ni uzeza umugeni se nyine we ni ukumwigisha neza mu buryo Imana iri mu murebe ikamwishimira urumva aravuga ati inyigisho zihari zari zifite icyo zimaze ariko none yizonge ngiye kuzana ni nyigisho z'umwimerere mbese inyuma ya kamera yanshushanyirije arambwira ngo aramaza se wabaye mu cyaro nti nabayeyo ahantu benga warahageze nti umutobe wa mbere uvuye mu bitoki batari basuka mwamazi urahuze nti ndahuze ati uwa kabiri bacishamo urahuze nti ndahuze nawe biba biryoshye kimwe ntoya atari ko byose byitwa imitobe nti ati rero ngewe ndashaka umwuka wera muri ADPR umeze nka wa mutobe iwabo ngo bawita insirime wa mutobe w'insirime mwiza cyane ati noneho ku buryo umwuka wera uganza ati noneho abantu bakaza abayobozi bakaza igihugu kikishima ibintu byose bikagenda ati ibintu byose bikagenda neza ati mbese buri wese akajya yumva ADPR nk'uko cyero reka mbabwire iminsi igihugu izi ntwari kazigora yego kandi ibi ntago bihorere bya bindi yego buri wese cyatumye habaho gutatana kw'intumwa itotezwa n'irenganwa z'intumwa kwarukira ngo utumwe bwamamare niba ari cyo gihe rero ko Imana ibona ko ubutumwa bwamamara si rutuka amadini abwiriza mu madini nta dini ndabona riri Nyabugogo nta dini ndabona riri mu mujyi muri gare ribwiriza abantu ahubwo twese ni ku cyumweru hehe mu madini amasengesho ni hehe ni mu madini hose ni muri zanzu yego bishobora no kuba ari ubushake bw'Imana kugira ngo itorero rijye n'ahandi ribwira abantu n'ibindi gusa icyo namubwira cyo kimwe igihugu ntabwo kibabaye ntakitiranye ibintu bya ADPR n'igihugu ADPR ni akantu gato cyane ku gihugu kandi izi nyuguti zabayishyana mu mitwe y'abantu nta n'icyo zivuze imbere y'Imana ushobora gusanga n'Imana itazi izo nyuguti nta n'icyo zimaze ahubwo ikintu gifite umumaro ushobora gusanga iz'umukatolike wubaha Imana wibereye muri katolike kuruta umwe ADPR utitira uvuga indimi ngo titira agasambana agatitira akiba agatitira akabeshya agatitira akaraguza akabeshya n'abantu ugasanga ari umukatolike wicariye hariya uvuga ati simba n'inzoga n'itabisinza zimwa bikira mariya rwose unsabire arega hano usari umugeni igisambo cyateye gatari ntakikubita abantu kinywa inzoga gikora ibibi byose ariko ku musaraba kiravuga ati ariko uyu mugabo ntamubonye mu irigara simubone dusangira intore ntago twasangiye icupa ati wa mwami nge uzanyibukire ndabona ntawe nkuzi mu bibi nakoze ikindi ati wapi turi mu bwana bw'Imana kiza udukize gisambo nticyabatijwe yego nta amazi menshi cyagiyemo cyabwirijwe ntikiyirijwe ahubwo cyagiriye impuhwe Kristo gusa yego gihabwa ijuru nibyo nakubwiye mu kiganiro cyabanje imyaka 75 abantu badukosoye muri comment ndabashimira twarabicuritse abantu badukosoye imyaka 75 ADPR yamaze iri kuri iyi discipline imeze gutya ubu nibwo aribo babonye ko bakosheje mvuge ngo ni abanyabinyoma nta n'ukuri bigishije abantu
basubire gukizwa. Tugere muri 94. Uyu mugabo uvuga ngo azakuzana mu mwere w'umwuka wera. Icyenda na kane hari abantu baraba Kristo banasenga, urumva? Banywera ku gakombe kamwe, bimwe byigaburo byera abantu bapfuye, ariko baragambaniranye baranicana. Mbese umwuka wera ntiyari ahari? Mbese inyigisho z'umwemere ntizari zihari? Nibyo nshaka kubabwira ngo mukore attention ku kintu bita amadini. Amadini arimo imyuka mibi, amadini arimo filozofi z'abantu ku giti cyabo z'ubwenge bwabo by'abantu. Insengero ntimwabonye insengero zabaye nzibutso. Ni abantu bazasure ntarama, basure za gikongoro n'ahandi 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 na. Ibi bintu byaje ngo by'abahutu n'abatutsi. Twese ntitwari mu nsengero, ntimubiza abantu bakuru ntimwari muhari. Abagambaniye abantu barabarokore, ngizo pasiteri bafunze, ubu nibwo agiye gufungurwa kubera akantu bishwe kandi basengeragayo. Amadini nadakura uburyarya mu bantu ngo abigishe urukundo nyakuri, sibyo? Abigishe gukunda Imana, abigishe gukunda abantu. Urundi turanabeshya, ntago dukunda Imana. Ukunda Imana ntago watuma mwene so yirukanwa ngo abana be basonze baburare. Ukunda Imana ntago waza ukabwira abantu ngo igihe cya Yesaya kirarangiye, ahubwo wasanze ngo ati dukore gutya na gutya. Na ukunda Imana ntago wabwira ngo ngiye ngiye kubazanira impinduka muri ADPR zimeze gutya na gutya ngo umwimerere w'umwuka wera. Ajya mbabwire ngo ADPR yari iriho mbere y'intambara. Na Katolika yari mbere y'intambara. Ahubwo idini ryose rigira inyungu rigamije mu bantu, kandi ni ryose rikurikira leta iriho. Iyo leta ivuze ngo mubakubiterira bakubita. Leta avuga ngo mubagire gutya rikabagira gutya. Bivuze ngo nta kuri kuri mu bintu bita abanyamadini. Ariko hari nk'abantu nzi bagiye barokora bacika cumu batanasenga, batari no mu madini. Ugasanga umuntu ufitiye urukundo rwe akarokora umuntu batagira n'icyo bapfana, badanahuje n'ubwoko, atazavuga ati mwana ndakwibutse ndaguhisha uzangirire neza. No, barahari twagiye tuntu yamwe turi abanyarwanda turi mu Rwanda. Niyo mpamvu mbabwira ngo iyo bavuga ngo muri ADPR amacakubiri cyangwa n'ahandi nabyemera, kuko umuyobozi ugiyeho ashobora kwemika bene wabo abandi akabashyira ku ruhande, ashobora gutonesha bene wabo abandi akabashyira ku ruhande. Ahubwo nkavuga ngo aya madini n'uyu mugabo uje arigisha Imana abantu, arigisha abantu Imana nawe atazi, nyakwigendera zira mpyisi narukira mu mahoro. Yaravuze ngo nabeshya abapasiteri imyaka ntazi, mbabwira ko nkijijwe n'Imana kandi ntayizi, ngo Imana imbabarire, apfa yarihanye. Nimudagira ikirenge mu cyampyisi ngo mubwire abantu kuri ku ijambo ry'Imana, Imana izababaza amaraso y'abantu mwayoboye. Uyu mugabo rero uvuye icyangu ngo ari kwitwikira Imana, wenda ishobora kubwira ati nzakugira umushumba. Imana ihamagara Mose, yabaga kwa Farawo ngo arimo atembera, asanga umwisirayeli n'umunyegiputa bari kurwana. Mose yica umunyegiputa mutaba umucanga, umwisirayeli aragenda. Ubwa kabiri asanga abayisirayeli nibo bari kurwana, agiye kuza kubwira ati wenda nakugize umuyobozi wacu, wowe mucamanza wacu, ngo urashaka kunyica nk'uko ishobora umunyegiputa mushyira umucanga. Mose amenya ko byamenyekanye arahunga. Ariko Imana yamubwiye ati nzakugira umucunguzi w'Abisirayeli mu cyumba cy'amasengesho, kuko wa muheburayo yibetagayo na analize ndi gukora, akumva biraba ku kanya. Ariko Imana ibanza kujya kumwigishiriza ahantu, ibanza kujya kumwigishiriza ahantu kure kure cyane. Aragira intama za sebukwe, arasonza, yewe biba birebire. Reka mbabwire, ntago Imana ihutiraho, ntago ari umuswa nk'abana b'abantu. Wenda mvuga ikintu gikomeye, hari uwatekerezaga ko ubu iki gihe turimo ibibazo byabaye muri ADPR byakongera bikaba ibindi bindi cyangwa bigahinduka? Hari uwatekerezaga ko abayobozi bari muri ADPR bavaho hakajyaho abandi? Mbese hari uwatekereza ko Dove yakuba kwa ADPR yagira hoteli irimo pisine? Umugani wa Mutabazi ko mubeshya abantu ngo ni umwuka wera ubayoboye, ni umwuka wera w'umwimerere. Ntimubuza abantu kwiyambarira ubusa n'ibiki byose? ADPR muri Dove mwoganamo amajipo n'amakoboyi? Rero tujye tureka kubwiza kubeshya Imana. Ni ikintu gituma Imana ishyira abantu ku karubanda, ni uko bayibeshyira. Muri mu mwuka wera nta bibazo n'inzangano byaza muri mwe. Umwuka wera araboneye, ni uw'amahoro, kandi Kristo ari umwami wanyu. Ntabwo habo kwihimbaza no kwishyura hejuru, ahubwo habo guca bugufi umuntu n'undi. Rero ntatinze, uyu mugabo niyitonde mu byo avuga. Buriya umuntu ajya yikururisha n'atazi ko aryikururiye. Ushobora kuvuga ngo uri umuyobozi wa ADPR,
ahubwo ukikurura n'ibyari bitari buzaze kuri wowe ukikura ibyago n'amakuba urebye imyaka tugeze muri kinyejana turimo kongera kuyobora DPR udafite amashuri runaka ntibishoboka tugende ku mategeko y'igihugu cy'u Rwanda no kuri RGB yabishyizeho kongera kuyobora DPR ugomba kuba umuntu w'inyangamugayo bazi neza ufite CV igaragara uzwi ura muntu hari umupfakazi yabarubakiye nibura umwe uriya muntu hari impfubyi yabarihe nibura imwe ntabwo tubizi uriya muntu imana imuhamagara ibime kitanga ibimenyetso yabwiye ngo ugende uvuge kuri social media ahubwo uyu muntu ashaka gushinga itorero ariko umwe cyo kuye muri ADPR babasaza basezereye bateho babireba arashaka gushinga itorero kubayoboka kuye muri ADPR ahubwo ADPR ibe maso uyu muntu ntago ari intumwa y'Imana wari mara shaka kuba ati nzakubaka hidini nzakugira umushumba akumva ni iki gihe hatubundi yari izayo yarya ko nabafite risa ametrize nkabanyifite ubundi kubera iki noneho agahera muri ba bantu basana n'abavuga ko bakandamijwe badafite ijambo abantu nkabo kuvuga ati muze dukora iryacu kandi reka mbabwire ikintu kimwe gikomeye nabonye ADPR ifashe impinduka iri gukora ikazi kubita hangaha gutya none aho uyu munsi bakazivuga mu rusengero ku cyumweru gitaha wazarusubiramo niyo mpamvu ikora ibintu buhoro buhoro bivuze rero ngo uyu mugabo arimo arishakira abayoboke ntubu igitangazamakuru cyose avugaho ahari hose ari gushaka abayoboke kuko afite ibyangombwa bemera gutangira ministeri araje ashinga idini nicyo kimuzanye nta kindi waje gukura intama zimwe zivuga ngo zirabangamiwe zimwe zivuga ngo zaraciwe zambu uburenganzira nizo aje gukura muri ADPR azikora idini rye aziha uburenganzira tukaba twatekereza ko afite gahunda yo kubanza kwigarurira imitima y'abantu yarangiza exactly cyane afite imitima afite akarimi keza aravuga aseka nk'umuntu utajya urakara utajya uba utaba muri uru Rwanda tuzi afite akarimi kanyereye rwose rero umugani wawe arashaka gukura imiti tewa mukuru umutima akuri imitima y'aba pasteli baciye ngo ntabwo ngo bazakora amasesho y'iminsi ibiri yego y'iminsi ngaya itatu iminsi barakorera mu rugo iwe simbizi cyafite uruse reka mubwire arega buri wese arakorera hari reka mwiza abantu kuri mu bintu by'Imana mu iyobokamana niyo basigaye akaryo ni kuri kamera urake bintu by'Imana no wasigaye ikintu nakwita amafaranga ahandi hose hasa nahafunze harabanye business ugeramo bari imisoro barayitinya kandi bagomba gusora igihugu kikubakwa rero hagati mu idini ntago nzasora ubwo shobora kuba ageze muri RGB yarandikishije n'umushinga mwebwe mukiraha tubonye umushumba byararangiye izina ryaho ubu afite abaterankunga bamwe muri abo bantu bagiye basohoka agiye gutangiza ministeri uzi guhamagara abashumba basezerewe hafi igihumbi na wabashyira muri salo bakajyamo ntabwo bajyamo afite agiye gukodesha arena se nicyo kibazo cy'abanyamadini ntabwo batubwiza ukuri buri hari ukuri n'aba bariho hari ukuri batubwira hari n'ukuri batatubwira n'ukuri kw'Imana impamvu Yesu yaje asa n'ubangamira inyungu z'abanyamadini arazibangamira karava barangana barajya mu baraguruka yakize umuntu ati wowe wishe isabato ati ninge mwami w'isabato ati kirigereranyije wowe uri Imana ukuri kubangamira inyungu z'idini yego guhera ku itangiro kugera ku iherezo yumva abanyamadini cyangwa abashumbya amadini hari ukuri batatubwira yego nk'ubu bahagarika zigira inshuti byarahwihwishe biravugwa nge usibye ko nabonye muri kibazo kinini buri ingoma yimika abayo yego buri ingoma igira binyuzamo ihitamo gukoresha kandi n'Imana iba yabyemeye kandi hari n'igihe umuvuga butumwe gishye kirarangira ukumva urakomeza kuguhatiriza kubera ko ufite abantu bakumva benshi bikazana intambara ariko igihe cyarageze buri Imana ibwira Samuel ati Eli nzamugira gutya arampemuki ariko ntago Eli Imana yahise imukura ku buntu uza ku kanya ntabwo byafashe igihe ikirehe cyose kijye ku karubanda kuko irihangana kihanganira abantu nk'ubu uyu mugabo Imana se warabona mwereka ko nzi kusenga naba nkubeshye ko nzi ubu nkubwire ibintu byo ni ryangiza hano urakera hazaza undi muntu kuyobora ADPR hari comment zishyika nko kuri zingahe nabonye zivuga ngo John ryanjye no kubivuga byabanje kunanira ngo yari yarabihanuye
ntabwo ndamenya ubuhanuzi John ryanjye hano uwo John nabajije se uwo John ni umuntu wahe bati uwo John aba mu majyepfo eh numubyeyi eh ngo jo nose ndamuzi reka jewe nje numvaga ari umuntu w'umugabo numubyeyi twara navuganye byanteye kugira amatsiko iyo ngira nimero ye mbarana muhamagaye akambira ibintu yahano yese yahanoye ko azazo umusore umuntu ukiri muto kuri akuye buradeperi yahanoye ko azaza ababyigitirira John ryanje yavuze ngo Imana ntago yimitse Isaya kandi byari mukuri Isaya ntago yimitswe n'Imana n'ajubi yamushyizeho tukavuga ibigora myenge imihori rakare niko byagenze ADPR ubundi kangubwire ubundi ibintu byose byatewe n'abadepera abakristo yego barasakuje aho gusenga bari bibwe none se haro bakoze mu mufuka abantu bose ari abanyamwuga nanjye gisozi narayitanze ahubwo uburyo byakozwe nanjye narayitanze ahubwo uburyo byakozwemo byakozwe mu buryo bubi bwo gushaka abavuga utumwa basatuzi abantu bahagaritse ndabumva bari mu gihano cyuko bibye abantu bagahagarikwa kuko dove yubatswe aribo bahari ntibabwiza abantu kuri bashaka basatuzi babwira ko ari gukorera Imana dove irubakwa ni ibintu bitari bimenyereye ADPR bagiraga ikinyabupfura kuvuga ngo ntago nta nubwo bakubonaga mu kabaro mu ADPR ngo barabasahira kwigaho bakakugenzura hari umuntu wasanze indirimbo yanjye iri gucurangwa mu kabare arababaza ati iyi ndirimbo ninde wayibahaye ati indirimbo nyirayo niyo wayiduhaye tuzaniye CD ewa n'umuntu aramamagana ngo ni gute indirimbo zawe zicurangwa mu kabare donc ukabona ko harimo ukuntu abantu bari bafitemo n'ubujije nabwo kuko indirimbo iri gospel ibwira abantu kujya mu ijuru ikwiye gucurangwa mu kabare kurenza mu rusengero yes urumva ibyo byo nanone hari ahantu nibyo mvuga kuri discipline yaba batoje abantu mu myaka 75 bakora ukoga kwa runaka bagatangira kuguhugura mugendana akabigatuma ukururana ati mwana uramenye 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 kandi kuko byarafashaga sibyo noneho bigeraho nyine hazi impinduka zikubita ku bantu ibintu batare bamenyereye noneho hakora ikintu bakora ikosa rimwe ADPR yakoze si ntago ngiye ruswa kuvuga ngo duhagaritse umwuka wera w'Imana kwisanzura mu materaniro kiriya kirazira rimwe mvuga Imana izabateza abana none se nkubeshye Imana yageze ibwira Salomo yarongoye abagore benshi buri kigirwamana cy'umugore arakiramyaga ngo nzakwa ku bwawe bw'umugaragu wawe ibwaka Salomo imiryango icumi iha Yerobowamu umugaragu we Rehobowamu umuhungu wa Salomo imuha imiryango ibiri noneho wa wundi yaha imiryango icumi ntiyagirira Imana icyizeye ahubwo atareka Abisirayeli bajya gusenga Yerusalemu ati reka mbigarurire ashyiraho ibigirwamana baho ubwisanzure iyo Imana irirahira ivuga amagambo akomeye nibabwira ngo ubwisanzure si bwiza iyo uhaye umuntu ubwisanzure bwinshi babi uzare nka Amerika abantu bemerewe gutunga imbunda dusoza uyu mugabo mwitondere cyangwa agiye gukura abantu muri ADPR ashinga itorero rye kandi abantu benshi bazamukurikira kuko afite ibintu bijyanye n'irari bifuza ko bafite ibintu bijyanye n'irari ry'imitima yabo rero uyu nguyu muri Arajiba ashobora kuba yaranikishije itorero rye n'izina rihari ndamubwira ngo muze gukora amasesho y'iminsi itatu abo bantu bose bagiye guhita batangira minisiteri uzabibona kandi nabikora insengero zo muri ADP kwa Isaya zizasigaramo ubusa bose bazarundurirayo ndamubwira ngo bayobozi abantu muyoboye barareba muzi ubwenge mujye mubwiza abantu kuri muyoboye mubabwire ngo ibi bintu tugiye gukora nibimeze gutya nimeze gutyo mbwira ati twarabisengeye se cyane twabisengeye Imana yabivuzeho se cyane yabivuzeho no kuzuga turi ibintu ahantu hejuru muri systeme muri gobyori gutyo ntago ari byiza icyanyuma yego abantu bajya kwicara mu gihugu hari amadini sibyo hari amadini banasenga banoza umwuka yabanahanura niho bameshaki bari bahari rero ntago dukwiriye gupfa ibi bintu by'amadini ngo tugire inzangano zimeze gutya mu bantu ahubwo dukwiye gusenyera umugozi umwe amadini nubwo mutubeshya ngo mwigisha abantu agakiza namwe nta mana muzi muzi Imana ntimwagirana amashyari ntimwarwana ntimwatongana kuri sonya wa Filipi rimwe ibice bibiri umurongo wa mbere igice cya mbere umurongo wa kabiri ndavuga ngo ubuntu n'amahoro biva ku Mana data wa twese bibe muri mwe no kuri Yesu Kristo umwami wacu ubundi izo ntambara ziva he niba koko dusenga
harya ngo hari ahari amapera yeze no batera amabuye cyo nacyo ni ikinyoma nzavuga aho buta imana idufashe murakoze urakoze cyane mutabazi imana amahoro iguhereze umugisha reka nsabe kugira ngo usenge imana ahasigaye dusoze mana turagushimiye tugushimiye kuri mwiza kandi ukiranuka tugushimiye umuntu ugana imbabazi n'urukundo rwawe izina ryo ndyubahwe kandi nokomeze wamamare ibi tubikoreye kugira ngo abantu bave mu rujijo mu rungabangabo bamenye kandi basobanukirwe umwuka wera niwe wadufasha twe ntacyo twakora kuko umuntu aravuga umwuka yaragarekiza ijwi cyangwa ijambo rye uryumva akagira ibyo mvuye ikomeza ubugingo turasenze rero ngo ugabanye ubuwe mu bantu ahubwo ukuri kwawe kumunuke kuganze muri bo kandi kuko uri umutabazi uri umurengezi abantu bakuri iki gitangazamakuru bazakurikira ikiganiro ubaho umugisha bose kandi ubagire neza ni mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti amen sawa urakoze ufite ibintu byinshi umuntu yakenera kukuvugisha ndagira ngo utambutse nimero ya telefone yego murakoze ni 0783 3 16 8 azari bashyira no kukiganira abayishaka ugira n'ahantu ucisha ijambo ry'Imana yego dutangira ikiganiro nahavuze ariko harya abantu baba bagize muna mbo harahari ni Yesu ni byose TV ni byo ariko nta kamera nta bikoresho abantu bagiye kunuka ngo ngiye gusaba ariko ntago ngiye gusaba ntago ngiye gusaba rwose niyo mpamvu mbikora gake niyo mpamvu batarabona byaturitse cyane ariko ni muri ibyo bikoresho ibintu byose bizagenda neza Imana ibahe umugisha murakoze cyane ku kiganiro kiza muduhaye bantu mudukurikiye mube maso kandi musenge yagarutse ku kintu kivuga ngo mube maso kandi dusengeshe umwuka iteka Imana y'amahoro ibagirire neza mu izina ryayo ryera amen.